Kigali rero, Kigali ndabona meze nabi. None wowe umunsi uri. Hari ikintu kigiye gukorwa, ikintu kigiye kuzaho rero. Inyuma ku bipangu by'abakire. Rwose n'igihe ushakiye. Kigali n'abakire beza iyo bahaza baranadusigira amahoro, wagira ngo bazi ko turahaca. Ajyana nanaye mubwira ahari da hepfo ngo kamwe byo abakire barebwa nabi pe. Yadakama rero tugiye kugenda, wajya urya gake. Asha ntayisigamo mu. Urya cyane wa muhungu. Bimunyabyaza ko y'incu. Nta biracyarya voka se? Umugani w'ikimunyo cy'i Kigali cyakwikoza vuba. Kirya, uzi ibintu kirya? Ni mayoneze na bureba. Bimwe birabirya bikabisiga wagira niba byo baba babitaye. Ntabwo rero ni umuhoresha ni kamushyira hariya, ndabona igihe turakironkera. Ejo nigeze kuhanyura ntaje. We namaze kubona ubu mwaka twawishe. Mwako nta mwaka wamaze gupfa. Nta mwaka ubaho. Abagore gitondo none waduha 100. Nk'aba ngaba se? Urya wenyine, ntabwo nanjye naguhaye kuri voka, naguhaye. Uretse ndaguha. Oya. Ndabona ufite. Turawugabanya, turawugabanya. Akashabura. Ndawugabanya, njye natwara uwo hasi. Utwara uwo hasi, uretse. Umaho nyine gato usigaho uwawe. Uretse. Umwaka twanawishe ndagasa yewe. Amatipe yose nigeze kubona agashishwa niyo gahiye biraryanana, nta nubwo wakwiriye kuganira. Reka turebe. Ntabwo nagatanga agashishwa kuruta mbere ubuzima wabo. Urumva aka kaneke rero bari mu rugendo kumbwa ngo n'ibishishwa ubundi uraryana nibwo biba ari sawa. Ese ubwo uri kumva bimeze? Ahubwo se ni hagati mu myaka se ubwo ahubwo se ni kukaguha. Ndakakwa nuko njyewe ubu amaze guhaga ibyo kintu nabonye i Kigali rero. Yewe, urebe ikintu ugiye kubwira ni yewe, ndabona iyi Kigali tutazayishobora. Iyi Kigali ndabona ikaze. Urabona tuzabigendana. Tuzabaho ku Mana ibishaka, ariko tuzabaho nabi, ariko Gute nyine? Nk'uku kose nyine ku muhanda. Njyewe rero ibyo ngiye kukubwira, icyo ugiye gukora ni kimwe. Nta byo kwirirwa twicaye, tugomba kugenda icyo tubonye tukiraza ibyo tugenda. Nko mu buhe buryo se? Kugenda uwo tubonye icyo afite cyose, nta kindi. Ugiye kuzankuramo ijisho mwana. Ndabona wowe ufite ubwoba sha wa muhungu we, nta n'ushobora kuzankora. Ubwo se uba ugifashe bakagufata byagenda? Agufata se agufata, akoze i Kigali. Uruzayiba mujenjekese uzabigenda. Rega ku mihanda n'abakire baba badusigiye ma. Bagomba kugusiga, ariko nawe bagomba gusiga, ariko nawe baba babizi ko turahagera. Igihe cyangwa ntabwo baba babizi. Igihe uzasanga amaniga bagenzi bacu baduciye. Ntibaba bafite imbwa, ntibaba bafite n'amaguru, ko batabisiga amaguru bazaducira ku muhanda. Kiriya gihe imbwa zabo shana zari zariye imiceri n'ibindi, niyo mpamvu twageze. Yewe, ntabwo umuhanda sinasinga, ntawe ugiye kuzankuramo ijisho. Shanye rero, niba utarabikurikiza rero, abakire bansigiye. Niba utarabikurikiza, uva nkubwire sha, ngenda gusiga aha, ndagasa ngenda hagusiga. Ntakigenda. Ngenda hagusiga kuko ngewe ngiye kugenda uwo mpura nawe. N'ubundi tujya kuva mu cyaro, n'ubundi nabwo twaje tutumvikane. Oya, niba udashaka ko twumvikana, njyewe icyo ngiye kubwira cya mbere ni ikintu kimwe, ko ngiye uwo nzajya mbona wese icyo afite nk'imwaka, fata uwa leta. Ntacyo, wowe ugenda ukora ibyo ushaka. Ahubwo wowe- Sadura mu ngange dutashye ma. Ahubwo wowe mwana, mba nkushonereho gakeya, wowe ujye. Ahubwo ikindi, uze gushaka ikarito yawe. Iriya karito yanjye urabona ni ntoya, kandi ayo maguru yawe yashyizemo ahita yica. Ibyo ndarasase, ndaburamo n'ikarito shaya, ndashaka n'umufuka sha, hari aho umufuka ngemba nawe utsimbye. Nta kibazo, wowe ushaka ikarito yawe. Nzanirarizamo amaguru. Nicyo kibazo nifitiye, nta n'ikindi. Tuzajya turara n'ukubiri, ntawe ugiye kuzansangana nawe ku ikarito yawe. Oya. Njye ibyanjye bizaba ari ibyanjye, ibyawe nawe ari ibyawe. Ntarebe ushaka. Ubwo rero ibyawe. Wowe ukomeza gahunda zawe, nawe ntacyo ndamenya ibyanjye. Oya, ubwo oya, tugomba shaka gusangira, ntabwo nzafata uwo musiba. Ntabwo ndi. Ntabwo urimo? Kandi niyo mpamvu ngiye kubona nkabona utangiye kunanuka, kandi waraje uri umusore ubyibushye. Ahantu ni na heza, umuntu yanahaganze. Reka tuba twashonnye ahantu. Tuzanye ya karita yanjye, umuntu agahita ayiteramo gutya, undi akajya aryama ahagaze, undi akaryama areba. Njye nahita nzana na cya gifuka cya kindi. Abapolisi bababonye. Bariya nta kintu batwaye. Njye nabatinya ma. Ntukajye urabatinya bariya, ubundi iyo baje uriya arandikwa gapfa ukabihorera. Wari ukuntu uriya w'imbere yumye, ariko ntanavuga, ndagasa. Uriya nubwo atavuga, uriya nta kibazo. Reka icyo ngiye gukora ni kimwe, reka nkucike nutankurikira ngo nkiri ibyo nkupangira ni akazi kanjye, kuko ubu ngubu ngiye gukora ibishoboka byose nkubita boro nigenda mani, nkangucike wa. Zawe ntacyo, nanjye ubwo ndamenya uko mbara. Sawa. Hariya hantu ho ndaharira tu, hariho. Gusa akaboro mba mfite mwana, umuntu se bacigamo ntareba. Tegereza urebe. Ahubwo twese tudasanga icyayi cyahoze. Buhoro niyo cyaba gikora. Mwese muze. Byose wagira uko gusuka. Uzi mani nzanye aka Wahashye se? Waba witonde cyangwa nkakwereka ibintu. Reka ndebe. Zisha. Harimo ibintu biryoshye ute? Uretse wabibonye? Ese wagabanyije inda wa muhungu? Wareba se? Waba witonze. Byatangiye no kurya barawumaze. Ubusavuyeho. Iki ni iki gicucu? Ndagukubita. Urasi za marine ariko ko zigize ishyano se. Birashoboka ko ari zo fanta. Amatanga. Bya bintu ni.